Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu wa mungo banyarwanda jeskizo wa mipango icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi ndabizi neza ko iyo mumaze kubona uyu mutwe wanjye muhita ngo ati cya kijama kiragarutse bana yes ndagarutse kandi uyu munsi none ngiye kubazanira akantu gato kanalize gato ariko nanone kaza kuza kubahumura maso icyo gihe mbabwira umuntu wese ushobora kuba afite ubwenge bukora neza no kuvuga ngo ngimeze nka mwarimu w'imibare ngerageza ibishoboka byose gukwereka inzira zose zishoboka ariko zikagera kuri réponse finale so iyo ufite ubwenge bukora neza turaza kuza kujyanira na ufite none ubwenge buri macuri ntabwo tuza kuza kujyanira na dore rero twatangiye ndagira ngo wenda nongere mbibutse umubyeyi witwa Scovia Mutesi iki ni ikiganiro cya kabiri ngiye kumukoraho so Scovia Mutesi nagiye mbona kumbuga nkoranyambaga cyangwa se aho nagiye postinga ngiye ubwanjye harimo abantu bagenda bavuga ko wenda ubwenge bwanjye bushobora kuba budakora neza bushobora kuba bubura akantu cyangwa se wenda bushobora kuba iburo ridafunze neza yes abantu benshi bagiye babivuga pe benshi cyane babivuze ariko nanone ukajya kureba abo bantu babivuze abari bo bwe ukajya kuri profile zabo z'ababivuze abari ugasanga ahubwo nindera nibabemera si ibyo wenda nagira ngo mvugeho ariko uyu munsi ndagira ngo nanone nongere nunge muryo nababwiye ejo ariko n'utundi tuanalize tujyamba nakoze so umuntu bita Scovia Mutesi sindavuga ko ari ikigarasha gusa sinabigiye kure sinzi nimba icyo kintu cyumvikana nanone ariko sindavuga neza ariko nanone sinabigiye kure no kuvuga ngo biba biraha pa bitewe wenda n'utundi tuntu ndagenda mbereka turita dutuma nawe ukoresha ubwenge bwawe ugatuma ati ok zaema zihise ziyatira nuko bigenda ubu niyo mpamvu analizi zikunda kubaho cyangwa se wenda iyo umuntu ufite ubwenge buzima cyangwa se ubwonko bukora neza uba ugomba kugerageza ibishoboka byose uga paying attention ndetse ukagenda unakurikira akantu ku kandi so Scovia Mutesi ni umwe mu banyamakuru bamaze kubica bigacika ku rubuga rwa YouTube ndetse naho yakoraga kuri BBB umwezi ni umwe mu bantu bashobora kuba uretse akazi k'ubunyamakuru gusa ndetse ari n'abacamanza bakomeye ariko akazi k'ubunyamakuru ko kakaba hasi yakubucamanza kandi ubucamanza rwose bukasa biteye ubwoba uyu Scovia Mutesi ni umwe mu bantu bashobora kuba babona ko ubucamanza bw'u Rwanda budakora neza cyangwa se wenda bubogama ibyo ngibyo Scovia akaba agenda anabicengeza mu baturage mu kubicengeza mu baturage rero gute iyo Scovia avuze inkuru ziri mu butabera cyangwa se wenda inkuru zikiri mu bucamanza agenda agaragaza amakosa y'abacamanza abilivinga ibyo uwakoze amakosa cyangwa se uri murakurikiranwa w'ibyaha yagiye avuga hirya no hino cyangwa se wenda abashuti be bashobora kuba bamubwiye ibingibi Scovia akaba nawe ubwe yabyivugiye kuri space ye n'abashuti be byanangoye cyane kuyinjiramo ngo mbashe kuba nakuroma makuru yose neza ariko tumwe mu tuntu tw'ingenzi turagenda nushyiramo hano muri video kugira ngo umuntu atwumve ahagenda yivugira ubwe ko nta makuru menshi abafite cyangwa se nta kuri abafite ahubwo abizana akabikubita aho ngaho mwebwe mukirwariza bivuze ngo ashobora kuzana akantu yikreatingi yewe ubwe wenyine cyangwa se yahawe n'abashobora kuba bamutumye akagaterekaho ngaho atitaye ku ngaruka gashobora kugira muri sosiyete nyarwanda maze noneho abamutumye cyangwa se wenda abashobora kuba bakorana nawe kubera ko yanivugiye ko yarabyivugiye aravuga ati jyewe ibintu byanjye nkora byose mbikora kubera amafaranga iyo nta mafaranga arimo rwose ntabwo nshobora kuba nabikora so ni ukuvuga ngo Scovia
dini ya ryo yose ashobora kuba yahabwa dore ko nibigarasha bitamuri kure ngira ngo wenda naza kuza kugenda inkuru zose za Scovia uramutse ugiye ukazi checkinga uhita ubona ko abantu ba mbere bishimira inkuru ze cyangwa se bazakirana ubwuzu harimo ibyo bigarasha ndabahereza example typique yabo nzi ngewe neza rwose nzi neza uyu rutembesa mubona hano ushimagiza inkuru za Scovia ni gitera hamwe giteye ubwo uyu Serge ndayizeye ni kigarasha gikorana n'umutwe w'iterabwobo RNC yakayumba nyamwasa ikabivite na radio bita itahuka naye ayikora ho Serge ndayizeye akaba tuye muri leta zunze ubumwe za Amerika numwe mu bantu banga Rwanda biteye ubwo uyu mudamu mubona wiyita kuri Facebook witwa ngo ni Ozares Uwase amazina y'inyakuri yitwa Louise Wacu niyo mazina y'inyakuri Wacu Louise atuye mu gihugu cya Canada ni intera hamwe kazi iteye ubwo ibibindi mubona hangaha Benwa yanditse hangaha mubona bya ARC urunana France ubundi n'iki kinyamakuru atuye naho mu gihugu cy'u Faransa bamwita Muhoza Benwa uyu nawe ni kigarasha giteye ubwo byonyine banzu reba amagambo yandika ubwayo reba video yifashishije sasa video yifashishije niza video za Scovia Mutesi zikomeza kugenda zigira gute zisirikira zibutsa abaturage ko anytime bashobora kwanga ubuyobozi nakomeza kwibaza nibyo wenda Scovia ubwe nawe agenda yandika kuri Twitter ye akongera akagaruka kuri ako kana ati ibi bintu bizatuma abaturage banga ubuyobozi turagira ngo tumenye impamvu ako kantu gakomeza kugenda akagaruka ko kubwira abaturage cyangwa se kubibutsa ko kubera ukuntu bapicinagazwa kubera ukuntu barenganywa bashobora kwanga ubuyobozi izi ni mvugo zigenda zikoreshwa na bamwe mu bigarasha n'ubundi ni bakoresha izi mvugo ugasanga bamusabye Imana Gaspari barwarinda Pierre Celeste ugasanga bayivu Muhoza nibo bagenda bakoresha iyo mvugo y'abaturage kwanga iki kwanga ubuyobozi Scovia ajya kuriporting inkuru ya Kangondo yongeye kwibutsa abaturage ko ibintu barimo barakorerwa ngo byo kutabarirwa neza bishobora gutuma banga ubuyobozi so iri jambo akomeza kugenda garukaho nje niko kantu uyu munsi navuze ni wenda abanyarwanda abanyarwanda kazimwe mushobora kuba munandusha kumva neza ibintu kurenza uko nje nabyumva mudusobanurire kano kantu ko kwanga ubuyobozi ku baturage kuko niba ugiye ukajya kugeneraliza ukavuga ngo kubera ikibazo cy'umuntu umwe kirahita gituma abaturage banga ubuyobozi kandi nawe ufite ubushobozi ndetse ufite na platform zishobora gutuma abaturage bumva ibintu kimwe n'uko abandi bantu babyumva ariko ukabahereza urubuga rwo kwanga ubuyobozi ubufite ikibazo muri wowe aho kugira ngo dufatikanye twese dusenyera umugozi umwe ubwire umuturage ati si ibintu wabigeje mu buyobozi bizagenda gutya na gutya nyine umwereka inzira yageraho yacamo kugira ngo icyo kibazo cye gikemuke atarinze kuvuga ngo yapyinagajwe cyangwa se wenda ngo yabujijwe uburenganzira wowe ukamwibutsa adashobora kwanga ubuyobozi uburi muri ya nzira nagiye mbabwira kandi ukabivuga kugira ngo ibyo bigarasha izo ntera hamwe abo ba genocideri baze n'ubundi bagushimagize nk'uko mwagiye mubona wo bita rutembesa arimo aragenda ashimagiza Scovia ngo akazi ngo arimo arakora ari kugakora neza ndetse n'igihembo rwose barimo barakimutegurira ngira ngo mwabyiboneye ko rutembesa yavuze ko n'igihembo barimo barakimutegurira mwongera nkagaruka kuri rya jambo Scovia ubwe wenyine mu kanwa ke yivugiye avuga ko ibyo akora byose abikora ku bw'amafaranga ako kantu sinzi nimba
turimo turajyana tukakumva neza. Noneho buri munsi ugasanga ukora inkuru zo gukasa ubuyobozi. Buri munsi ugakora inkuru zo gukasa ubuyobozi. Kandi nanone nanjye wenda makuru nabashije kuba nakuriye buriya nabo ngo ni umuntu ukaze cyane, ngo ni umuntu ukaze cyane afite nyine abantu bari ku yindi level. So ni ukuvuga ngo ashobora kuba afite nawe icyo yishingikirije, nk'uko nawe avuga ko ngo hari ibifi binini bifite ibyo byishingikirije mu kurya abana, ari nayo mpamvu wenda ngo bakomeza kubihishira. Kuko abantu benshi cyane bavuga ati ukomye Scovia noneho karabaye turashize ati uhita usezera kuzagaruka mu Rwanda. Ukibaza se ukibaza ute se umuntu umwe we ushobora gutuma umuntu acika mu gihugu cye, ako kari agaciyemo, ariko nanavuze ngo ntabwo nagenda ntakavuze, kaba kari akantu gaciyemo. Tukongera tukareba tukibaza Scovia ubundi kuki yibasira cyane ubuyobozi. Hari ikiganiro yigeze gukora kuri BBB FM, ari nacyo nabonye uwo nguwo ngo ni Watch Louise yashimagije cyane, avuga ko ngo Honorable Bamporiki atari we gisambo cyonyine, ahubwo ngo ni we gisambo gitoya. None nkibaza muzo uyu nguyu Scovia kwazi ibyo bisambo, kandi akaba bizi neza ko ibintu abavuga aba bihagazeho, kuki atagenda hariya avuga ngo runaka na runaka na runaka ni ibisambo, bariye aya mafaranga cyangwa se wenda bafite ibyo bariye gutya na gutya, purufu ngizi zigaragaza ko ari ibisambo, arebe ko badakurikiranwa kugira ngo bakomeze bihishire. Ubwo ni ukuvuga ngo rero iyo uvuga ko hari ibisambo bindi ariko ukaba utabyerura, ahubwo wowe hari ikibazo wowe wifitemo wowe, ahubwo hari n'ikindi kintu nanone nashaka kubwira. Kuki umenye ibyo bisambo kandi ribu ihari kugira ngo abo banyabyaha bose bafatwe bamenyekane, ahubwo ni wowe wanga igihugu niba uzi ibyo bisambo ukabubihishira ukabigumana, n'ukwanga igihugu rero n'indi karite muri karite zo kwanga igihugu. Uvuga ngo runaka ni ibisambo akoze ibi bibyibi, apana kwibasira ubuyobozi wegaragaza ko harimo abantu bakingirwa ikibamo. Nk'ubu yavuze ko hari icyumba cyo muri Grand Legacy gihora cyishyuye ngo abayobozi bajya gusamba nyindizamo abana. Umuntu cyangwa se nka nyiri Grand Legacy cyangwa manager waho aramutse amujyanye mu butabera akavuga ati twebwe ntabwo tukirimo turabona abakiriya, kubera ko umuntu bita Scovia Mutesi yavuze ko iwacu habera ubusambanyi ndengakamere bw'abayobozi, bikaba rero ibyo ngibyo byaratumye abandi bantu b'abakiriya bacu tugira bafite ubwoba cyangwa se bafite ikibazo cyo kuba baza kuza nyine gukoresha ibyumba bya hano, batazagira ngo nabo bari muri abo bantu bagira gute bagura ibyo byumba cyangwa se bahora babooking icyo cyumba. Icyo ni ikibazo marketing ya company ya Grand Legacy. Scovia yayirangije cyane. Niyo ba kwa advertising bigeze cyangwa se bingana gute, ntago byashoboka ko bakongera kubona abakiriya nkaho bari basanzwe babona, bitewe nuko Scovia yabarangije kare cyane, abakiriya yabajyanye yabagumuye. So hari ibintu rimwe na rimwe umuntu avuga akajya bivuga bigezo bakamushimagiza, ugasanga wakoze ikintu kinini kibi cyane. Hiryo jambo ryo kuvuga ngo abaturage barahita banga ubuyobozi, abaturage barahita bagira gute, iryo ryo rwose ni ijambo ryo kugumura abaturage. Iyo ni sisiteme yagiye ikoreshwa na bacyuma Hasani, iyo ni sisiteme yagiye ikoreshwa n'ibigarasha byinshi cyane yo kongera kwibutsa abaturage ko kubera ko wenda wowe watekereje ko umuturage yarenganye cyangwa se umuntu runaka yarenganye mu mvugo zawe wagiye ukoresha, agahita yumva ko ibyo uvuga ari ukurekana bibirivinga, agahita akora ibyo n'ubundi wavugaga.
kuko kwanga abaturage kwangisha ubuyobozi abaturage mu mvugo za Scovia wumva ko ari byo bishobora kuba byabasolisiyo ku baturage kubera ukuragenda komeza kubiripitinga kubera ukuna komeza kugenda bishyira mu mvugo nyinshi zuko abaturage bashobora kwanga ubuyobozi bitewe na ota ibyo ngibyo bigaragara ko Scovia bifata nka solisiyo ku baturage kugira ngo ibibazo byabo bikemuke ari ukubanza bakanga ubuyobozi sinzi niba kukantu muri murakumva sinzi niba turimo turanajyanira na ahubwo icyo kintu cyo mukimenyere ku mvugo ya Scovia ikoreshwa cyane cyane n'ibigarara uzabyumva na bamarara uzabyumva na bakobwa Marie Rose uzabyumva na bamukanyiko nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas niyo mvugo yakoreshaga uzabyumva na ba Freeman ibikorwa izo mvugo zose Scovia akomeza gukoresha zigumura abaturage nizo zikoreshwa mu ntera hamwe nizo zikoreshwa mu bigarasha nizo zikoreshwa mu bajenoside kuri kese ya Kangondo ngira ngo mwakomeje kugenda mu byumva ngabayobozi barangwa abaturage barangwa ubuyobozi abaturage bari kwanga ubuyobozi abaturage ubuyobozi sinzi impamvu iki kintu Scovia ari cyo yahisemo kujya koresha nabizi neza abantu bari buze kuvuga ngo je iskwiza ngo ni incyomotsi je iskwiza wigize incyanutsi ntago muraba mugiye kure y'ukuri ukuri muraba mukuri hafi mbincyomotsi mbincyanutsi ndamaze nkuko basesengura iby'abandi nabo bajye bihangana bicare hasi dusesengure nabo imvugo zabo turebe ko kuko ziboneye turebe ko kuko ni mazirimo z'urubaga societe nyarwanda nicyo bibereye umuntu ntagazaza gasesengura abayobozi gusa abakome abadiminiwe abakase abashyire hasa kubita kandagire maze ngo tumurebere ashimagizwe n'ibigarasha kandi turi muri ya nzira yo kugira ngo dukumire ibigarasha aho byamenera hose so nituramuka turetse uwo nguwo akagira abantu ayobya kubera ko yikundira amafaranga kubera ko yishakira amafaranga mugani we nkuko yabyivugiye azayobya abantu benshi so tuba tugomba rero kumukumira hakiri kare kugira ngo atagira abantu ayobya kandi yabitangiye ari imikino ari bigezo muzi ko kugira ba YouTube channel ya Scovia nge narayikurikiranaga cyane igifite ibihumbi nimba 19 kubera imvugo ndetse kubera inkuru amazi iminsi akora zigaragaza ko ahanganye n'ubuyobozi zatumye YouTube channel ye itumbagira nshobora kubivuga gutyo agahita avuga ngo ni ishyari ngo nagize ni ishyari se undusha YouTube channel nziza ishyari se undusha aba subscribers ishyari se ko nta mu subscribers njya ni inginga mbabwira ngo bakore subscribe cyangwa barorere iryo shyari nabandi kuye hehe ako kantu kuze kuza ko kitondera nora mu kunare ibyo no video ubyibuke gusa ko mba nkugira inama nkubwira nti urwaho uri muratanga rwo kugira ngo ibyo bigarasha mukorana cyangwa se mugiye gukorana kuko wabonye ko barutembesa bavuze ko hari igihembo bagiye gukugenera urwo rwaho rushobora gutuma utanga u Rwanda mu buryo buri direct ibi ndabivuze hari yewe nashobora kuzongera kugaruka hano ndimo nabikuvugaho cyangwa se ndimo nongera kubisubiramo nkuko mbivuze ubu ngubu ariko witanga inzira cyangwa se witanga umuyoboro wo kugira ngo ibyo bigarasha bigucemo utanga u Rwanda banyarwanda kazi nakomeje kureba video za Scovia guhera omera kugeza omereza yamaze gufungura mayira mu bigarasha ugendeye no ku mvugo ugendeye ukuntu birimo biraza bikamushimagiza urebye abaza bagashimagiza barimo ukagenda ukareba byarangiye pe nawe noneho yakomeje gutwika muri iyo nzira gutwi wagira ngo bamutamitse
ndabi mugungo wano kavuga ngo ndisikiza ndacyomoka ndaje ako ndamaze yes abanyarwanda kazi sinja kuvuga byinshi cyane iyi ni kasuku media tv ni wa mungu abanyarwanda jesu kizo mpanga icyogere mu nguba umwami w'abagore ukore subscribe cyangwa urorere.